ufite inkoni mu mukungugu maze uhinduke inda. Inda zikwira mu gihugu cya Egiputa cyose, abakonikoni bagerageza gukora batyo ariko ntibabibasha. Inda ziba ku bantu no ku matungo. Abapfumu babwira Farawo bati, uru ni urutoki rw'Imana rubikoze. Ariko Farawo arakomeza arinangira. Uwiteka abwira Mose ati, uzazinduke mu gitondo uhagarara imbere ya Farawo, azaba asohoka ajya ku ruzi. Umubwire uti, rekura abantu be bagende cyangwa aguteze amarumbo y'ibibugu. Nyamara Farawo akomeza kwinangira. Ibibugu biraza bikwira igihugu cyose, kirazikira. Maze Farawo ahamagara Mose na Aroni ngo batakambire Imana imukize ibibugu, arekure ubwoko bwayo bugende. Ariko bamaze kubikora, Farawo akomeza kwinangira. Nuko